Vitari inkuru noneho yo yanchimishije. Yesi sa nkinkura mu gahinda ka Bravan. Nukumva ngo yanga yapfuye. Oya se. None ho yo yahise inchimisha inkura muri ako gahinda. None se wagiye mu gahinda kuko Bravan apfuye yitabye Imana. Yes. Ushimishwa nuko yanga apfuye. Niyo mpamvu ari abantu benshi turi kuvugana nabo. Imana igiduhisha murabizi. Nawe aho wicaye aho urabizi ko Imana yaguhisha. Abantu bakwikomye umwikomo ngo ni wabatwerereye ngo ni wagize ute kuko Imana yaguhishe but nago yabahishurira iryo banga ry'ukundi gutunga. Uwiteka niwe mwongere wanje sinzakena. Urabona Vitari abantu baze kunyumva neza yanga yarapfuye biranezeza kuko umuntu uzagira amahirwe agapfa nkuko yanga yapfuye muri iki gihugu no kwise azabagize amahirwe akomeye kuko yanga uri amwana Bravan yararirimbaga ntahure n'abantu baririmbye ngo amakoma nabure n'abantu baririmbye ngo nimbaraka inyuma ahubwo nababajwe na Bruce Melody yanga kubapfuka kubunamira ariko ngiye cyubahiro mugomba ubwanda kibahaye mu izina rya Yesu Bruce Melody yanze kubunamira kubera ahubwo yaranditse kuri Facebook ngire ngo Impemuro TV iki ni gihe cyawe cyo guhembuka nawe ugahembura abandi Reka nongere mbasuzura mbaye kaze mbifuriza amahoro y'Imana ahantu hose muherereye reka nizere ko mumeze neza cyane niba ari mu gitondo nize ko umunsi uzi ko kubera mwiza niba ni mugoroba kandi nize kuri buze kugira ijoro ryiza iyi ni Impemuro TV ni gihe cyacyo guhembuka kano gahembura abandi ngewe nyita Vitali ntihinyurwa mba ndi kumwe naho ri kuri kamera hanice ni kuri Alarme Business Center iri hano kugafyo kwa Patrick mbibutse ko mushobora kudukurikira kuri website yacu impemuro.com imbere yanjye nicendranye n'umugabo w'umunyacyubahiro cyane mushumba revera pastor juste yego murawo neza nyakuba meze neza waruvuze ngo numunyaci bare ariko nta kibazo nubwo abari cy'Imana ibara kiduhaye mumeze mute tumeze neza Imana ishimwe cyane ko nongiye kwakira ku Impemuro TV ko twongiye kubana yego bantimbaza shimye Imana kuko urumwe mu bakozi b'Imana bagira ukuri kandi abantu benshi bakunda kuri kwawe nubwo wenda hari abantu banga ukuri yego niko bugamisha ikinyoma bakanyagiza ukuri niko biba bimeze ariko hari abantu bakunda ukuri kuri mu kuba muri wowe Imana ijye ibaha umugisha cyane kuko buri ya Vitali iyo ndi kuvuga ntago ngiye njya mfa kuvuga buriya nako wenda banza nkasenga namara gusenga nkajya nambona icyo mvuga kandi abantu bajye bahana agaciro ijambo ry'Imana baha agaciro umuntu Imana yaremye baha agaciro nyine kuko ari impamvu Imana yatumye hazaho ubwenge amakamera kaza abantu bakiga itangazamakuru agavumburwa ukuntu babigenza nuko nguko ubwo rero Imana yari ibizi neza ko hazajya hanyuraho abantu indi mitima ikaruhuka ari abantu bo batureba bakaruhuka yego hanyuma ari ibintu byantangaje ubwo mperuka mu rugo ngirango uribuka ikiganiro twakoranye n'umubyeyi adusanga mu kiganiro bafite umwana umeze nabi ndibuka ko mu magambo wavuze ngo ndihanganisha Medi kubwo kubura umubyeyi yego ngitaha nabuze ukuntu mbita nsohora kira kiganiro n'ukuri pengera ngo arabibonye ariko ngitaha nibwo bwakiye mu gitondo hahita hasohoka inkuru yuko Bravan yitabye Imana vita buriya iriya nkuru ya Bravan ngiye yancenguye umutima ntakubeshya waretse tukamaze tugasenga Imana nacu reka dusenge nacu basusengera abantu badukurikiye kugira ngo baze guhemburwa n'iki kiganiro kuko ntekereza ko mu magambo turi buze kuvugira ha buri muntu wese wicanga ntago ari buze kubura mu ijambo riri buze kumuhembura kandi natwe nicyo kintu kiba cyatwice janga nicyo kintu tuba twifuza karibu no gusenga mana ndagushimye gushimiye kuri Imana igira neza gushimiye kuri Imana ishoboye byose tugushimiye ko wagiye uba mu ruhande rwacu n'uhabwe icyubahiro aya masaha mwami nyiringabo Imana twicaye ku mpemburo turakwinginze cyane umuntu udukurikiranye reka ahabwe umugisha nawe
reka umuhembure mu izina rya Yesu imitima yaguye umwuma ndasengera umuntu wese mwami ahari ahaherereye kugira ngo umugirire neza umwandike imbaraga uyerekane ku buzima bwe hari abashonje hari abarushye hari abaremerewe hari abafite intimba n'agahinda reka ubamarize intimba mu izina rya Yesu turukanye daimoni wateje uburwayi ku buzima bw'abantu turukanye daimoni wateje ubukene ku buzima bw'abantu mu izina rya Yesu Kristo uruke buri muntu wese ugiye kudukurikirana mwami ahemburwe nawe kandi abari umushyigikira reka iki kiganiro mwami cyorwe na mwuka wera tusenze twizeye izina rya Yesu Kristo amen amen yego karibu sana yego murakoze akibaza ngo mu murimo w'Imana mumeze muti bo mu murimo w'Imana Vitali ni ugutwara na buriya uyu munsi abari byiza nje abari ugutwara kuko nta kintu kibaho ku isi nabonye kitagira intambara iyo uri umuhanzi uhura n'intambara z'abahanzi waba uri umunyamakuru ugahura n'intambara za kinyamakuru waba uri umupastori ugahura n'intambara y'abapastori waba uri umurevera nyine nka Jesu ugahura n'intambara z'abarevera waba uri bishop uriya cy'abaposo buri abagitwaza bahurira n'intambara z'abaposo nyine gutyo buri munana ahagaze agenda ahura n'intambara zo muri urwo rwego rwaho nyine uko wabigenza uko ariko kose uhura n'izo ntambara rero urebye tumeze neza kuko sindasayisha cyangwa ngo njandike cyo nshimira Imana kuva nasukwa amavuta sindasayisha cyangwa ngo njandike nijandike mu bintu n'ibindi ngize amahirwe Imana yakomeza ikankomereza amaboko Imana ishimwe cyane nubwo butumwa mbere y'uko wenda ninjira mu muri ibi ngiye muri izi nkuru z'umubabaro ndetse zashenguye imitima y'abantu benshi na baza ngo nubwo butumwa wenda buri ku uri ku mutima wawe ushobora guhembuza cyangwa ushobora gufunguza cyo kiganiro kugira ngo ufite twabone ukuntu wenda tuganira kuri izi nkuru Vita ubutumwa mfite uyu munsi wa none buri kumfasha ni ijambo abantu basa nk'abamenyereye ariko uyu munsi ntifuza ko baza kumenyera ni ijambo ryanditswe na Dawidi mu bice 23 muri Zaburi aravuga ngo Uwiteka niwe mwungeri wanjye ako kantu konyine ako nanubwo nshaka gukomeza hirya iriye ngo njyana mu cyanya cy'amazi agira gute oya tubize intege mu oya ako iryo jambo rivuga ngo Uwiteka niwe mwungeri wanjye sinzakena ako kantu ndifuza ko umuntu dukurikiranye yaba ari ihe yaba ari bunyambiri hehe yaba ari muri Amerika hehe ubwo uri kumva nshatse kuvuga yaba ari ahantu hameze nk'aho hari hasi cyangwa ari hejuru amenye ko Uwiteka niwe mwungeri wanjye sinzakena abarozi baroga abavuga bavuga abakora ibyo bashaka babikora ariko Uwiteka niwe mwungeri wanjye sinzakena ubwo butumwa nibwo buri kumfasha no muri iki cyumweru nabutangiranye ku wa mbere ndeba ukuntu Uwiteka ari we mwungeri wanjye ndeba ukuntu yagiye ko kambera umwungeri ndeba ukuntu bitari ubwiza cyangwa uburanga cyangwa iki narakubwiye no kuza ku mpembero gutya kuri kamera umuntu akabona n'ibyo avuga ubwabyo ni igitangaza cy'Imana n'ubuhanga bw'Imana ndetse n'imirimo y'Imana itangaje kuba umuntu yabasha kujya ahantu hose akavuga ni Imana iba yakoze imirimo hari abantu benshi bifuza kuba bavuga abafite n'ibyo avuga anaturaga gutya gahita avuga utariko ndi jiste nahita nshyiramo nk'aka kantu ariko ntago yabishobora kuko ntago ari impano ye Uwiteka Imana rero turamushimira kuko niwe mwungeri wanjye niwe undagira narebye ukuntu ndagira ndeba ukuntu nshora ndeba ukuntu ngaburira ndeba ukuntu nyambika ndeba ukuntu amenyera ubuzima bwanjye bwa buri munsi Vita buri ari igihe utangira ukwezi cyangwa icyumweru ubizi neza yuko no mwikofi hatarimo n'igiceri cy'ijana ariko ukareba ukuntu Imana iri mwigenda ibinyuzamo ukajya kubona gutyo ugahura n'umuntu ngewe ibyo bitangaza bikunda kumbaho akambwiye jiste amakuru ni meza nukuri nari nkukumbuye yego nifuje gusangira nawe warakoze ugasanga turagiye agaguza agafanta ugasanga asa gusigira na bitanu mfite umuntu abakoze neza wari ubizi neza ku cyo cyumweru ndetse unareba n'inzira z'ahantu byava warangiza ukabibura rero aho ngaho naje gutekereza numva ibyishimo biransaza navuga burya ko kuwiteka niwe mwungeri wanjye sinzakena kuko hari abantu benshi banavuga icyama nkamera nka jiste
Juste yanabaye numukire nyine bakavuga bene nk'ibyo ngibyo kandi uwiteka Imana arakuragira akaguhisha abantu bose bakureba bakabona vituzi ko n'abantu bajya banguza nk'ibihumbi senyisa nika akaza akambwira uti rwose ntiza 500 aho ngaho ati yani urumva none nkabura ukuntu mbusubiza nanjye nkumva rwose birancuye ko nakwera ndi gusenga nkumva nshimye Imana vitano sengeho niratera njyo nirarire nge nago ndatunga senyisa kada ukundeba nyine sindatunga 1000 isa byanjye ngo mbirarane mwikofe nibihumbi 100 sindabitunga ayagenda nukuri mane yaguhe ukuremo kuba umuntu yaza ubwo se nimba umuntu anjanya kancopingira costume ndayatunze nimba umuntu anguriye televiziyo ndayatunze nimba umuntu amaye gifting nkagura ntabwo ndayatunze oya nge sindara ni 100 mu ikofi yanjye no mu rugo rwanjye nyine ngo birare mu nyegeke hariye yamvuga uti kankuremo 5 numwe nk'akanyama ntabwo nge ibyo bintu birambo ariko kubwo uwiteka ari umwungeri wanjye nyine umuntu yandeba nyine agahita abona namuguriza 1000 nka senyisa iryo ni ishimwe rikomeye ariko uzaho kugira ngo umuntu wese akubone mu mupfu akubone ko warangiye ni ikintu cy'ikibazo gikomeye uwiteka rero Imana niyo mpamvu ari abantu benshi turi kuvugana nabo Imana igiduhisha murabizi nawe aho wicaye aho urabizi ko Imana yaguhisha abantu bakwikomye umwikomo ngo niwabatwerereye ngo niwagize ute kuko Imana yaguhishe but ntago yabahishurira iryo banga ry'ukuntu gutunga uwiteka niwe mwungeri wanjye sinzakena Imana ishimwe cyane ese iryo jambo iyo twumvisha iryo jambo ngo sinzakena ese nugukena ko kubura amafaranga cyangwa se ko mu buzima busanzwe cyangwa ni kwa gukena bibiri yivuga ngo hahirwa abakene mu mitima nukwe gukena nyirizina ko bakuba umuntu ashobora kumva muri iri jambo uyu munsi muri iri jambo rero Dawidi avuga ku Uwiteka ariwe mungeri we atazakena Imana yari imaje kumuha ubutunzi bwa hose uri kubyumva neza Dawidi ahangaye Imana imubwi kugira ngo yandikire ijambo hari bintu Imana yari imaje gukora ku buzima bwe icya mbere cyo Dawidi yari yararangije kuba umukene mu mutima kuko bimwe iyo umukene mu mutima uca bugufi ugira umutima wo guca bugufi buri muntu wese mbese agusohora umahimbuto yo guca bugufi iyo uri umukene mu mutima kandi ijambo ry'Imana wumvisha ryose rirakuryohera ntagumera nk'aba bantu nyine bakubita bibiliya gutya ariko nantu bafata bibiliya gutya umva vitari dore abantu bafata bibiliya gutya kubwo ubunebwe bwo gusoma ijambo ry'Imana bakayifata urumva akabyuka saa 9 wenda nayo wasanga byarakubaye hari kumaje kumenya gusoma ntago Yesu bimenye gahita avuga kugira gutya bagiye gufombora kandi ubwo ndabizi ko mano nimba ntari busange mu Matayo busange mu Yesaya nangiza ngatangira uti neta nsoma rero uti yerekwa rya magufwa yumye atamo uti siho kanongere abantu babikora gutyo rero ubwo ni ubunyanda bwo gusoma eh ukubyumva neza rero ugasanga arasomye uwo muntu rero noneho abakwiriye kugira ngo Imana imuhumu abe umukene mu mutima we agira kanya ijambo ry'Imana buri vitari niyo wasoma umurongo umwonyine wa Bibiliya ku munsi ariko ukaba wasomye ijambo ry'Imana Imana igenda ikuzamurika gukundisha n'ijambo ryayo ubwo rero kuba umukene Uwiteka avuga Dawidi avuga Uwiteka niwe mwungeri wanjye sinzakena nta kindi yari arimo avuga ntago azakena nyine ari mu ijambo ry'Imana azamugaburira ari no mu buzima busanzwe amuhinduye umwami mwisi y'umwuka ntazakena no mwisi y'umubiri ntago umuntu akena ubundi ukize mwisi y'umwuka vita no mwisi y'umubiri ntago bitinda gukira niyo mpamvu abantu bamwe uhita ubona bikanga turi ya muntu yagiye muri eliminante yagiye kuzimu kubera yuko yabanje agira uhishurirwe yo kubanza kuba kumukire mu ijambo ry'Imana araritunga ararisoma ararimenya Uwiteka niwe mwungeri wanjye rero sinzakena kuba andagira ahantu hata kanda nyambika neza mbese ikintu cyose nuko rero tuba twumvishe inkuru nkiriya yuko Bravane yitabye Imana wayumvishije ute wayumvishije uri hehe ibingi abantu bashobora kwibaza ngo kuki vitara baje ikintu kibazo mu rivera
kandi Brevani yarazwi nk'umustar urimo indirimbo z'urukundo ariko n'indirimbo z'Imana zora ziririmbaga ariko nk'ibi ngibi wenda kubikubaza bivuze iki kuri wewe bisobanuye iki Vitale kuba ndi revera kuba ndi revera ntibikuraho ko nakurikirana showbiz urumva bimwe cyane ko nigeze gukora ikiganiro mbwe kuntu nkunda Knowless sibyo nkubwira ukuntu nkunda ari negaho ngahere ubwo kuntu nkunda Karasira Karasira rero buriya Bravani ari mu bantu nakundaga n'umutima wanjye wose ni nkubwira n'umutima wanjye wose ari mu bantu indirimbo ye nabashaga kuyireba avuga ku uyu mutipazi azi kuririmba urumva kandi buriya Bravani yakoraga ibintu bimurimo nta gihe yigane yakunda gukora ibintu bimurimo urumva agakora ibintu bimurimo rero nyumva ruri ya rupfurwe ni ikintu cyambabaje cyarambabaje bure ukuyeho ni inkuru ari ukuntu byukira ku nkuru buri ya Vitale ntago ngere nabimenye mbere nuva nabimenye narakangutse gutya ndi kureba muri telefone nsanga umuntu yanyoreje uti Bravani yapfuye muhindura n'umusaza kuko nje inkuru igiye kitarashira hanze mba numva ntayivuga ariko none ubu ngubu nabonye yuko website y'imemburo ntesigaye ira update ku buryo buteye nubwo kuje buteye ubwo ntago narimbiza abanyamakuru narimbiza yuko namwe mu amuri nese nsomaho iyo nkuru kugihe nabwo ntangira kubyemera noneho Vitali inkuru noneho yo yancimishije Yesi sa nkinkura mu gahinda ka Bravani. Nukumva ngo yanga yapfuye. Oya se. None yo yahise incimisha inkura muri ako gahinda. None se wagiye mu gahinda kuko Bravani apfuye yitabye Imana. Yes. Ushimishwa nuko yanga apfuye kuko twa turi mu gahinda kuko Bravani yitabye Imana. Ndi mu kiganiro ndabyibuka bigeze mu masasta ndebye kuri telefone kuri notification mbita mbona ko Junior atangaje ko yanga mukuru we yitabye Imana ari muri Afrika y'Epfo. Byakunejeje gute kandi rwose ukuntu yanga yapfuye bikancimisha urabona Vitali abantu baze kunyumva neza yanga yarapfuye biranezeza kuko umuntu uzagira amahirwe agapfa nkuko yanga yapfuye muri iki gihugu no kwise azabagize amahirwe akomeye kuko yanga n'umuntu yaramaje gutanga icyo bita umusanzu icyo yagombaga gutanga yari yararangije kugitanga ndetse ubu tunavugana urupfu rwa yanga rurimo rurabyara abakristo urumva bishatse kuvuga rero gupfa k'umukristo ni inyungu gupfa k'umukristo ni inyungu ariko gupfa k'umunyabyaha ni igihombo gikomeye mu yandi magambo Bibiliya yaravuze ngo ijambo urupfu k'umukristo ni ibyishimo jambo musaraba ni byishimo ariko kurimbuka ni ikibazo gikomeye rero urupfu rwa yanga ukuntu rwese rumumuriza rugahita runkura mu agahinda nari nagize kuri Bravani abantu banyumve neza nge Bravani yambabajeho ku bintu bitatu ikintu cya mbere Bravani yambabajeho yarakiri muto ya Vita ku myaka 27 urumva yarakiri muto kandi wabonaga ko ari bw'igihugu none tunamukeneye urumva ukurikije n'ukuntu twatumaje kugenda mu Rwanda tubura abastari bakomeye cyari gihe cyakigeze cyo Bravani yaramaze gusa ari ibintu yaramaje kutwibagiza mu kuntu urumva rero icyo ni icyambere icyakabiri rero Bravani yarageze igihe cyo kurya amafaranga yari yakoreye urumva imishinga akayikora urugo akarukora ibintu byose kubyumva neza icya gatatu cyambabaje kuri Bravani ni ukuntu nayo ndi mu mishinga y'ukuntu nazahura nawe mwani mu mishinga yo guhura njyewe numvaga rwose ngo mu kintu uyu mwaka wari gushira nkoze uko byagenda uko ariko koze numvaga mu ntego nayo narihaye ariko ngomba guhura na Bravani ejo bo nabonye bari wahuye na Mani Marite yes Mani Marite twarahuye warabibonye biri mu byo nabyo na kandi ibintu twaganiriye nawe arabizi ko twaganiriye ibintu bikomeye twarahuye muri showbiz isango
kankuko nari narabyifuje nubundi nabwo mbamuye na rero Bravan ari mu bantu nabo numvaga twara twakagombaga guhura abantu benshi bapfuye apfuye bababajwe nuko apfuye atarongoye kuko yerera byifuje ko azarongora ku myaka 30 abantu benshi birababaje cyane yo bumva ko arakantu kuko yifuzaga kuzakora ubuke afite imyaka 30 akaba apfuye butaraba bibabaje abantu benshi buriya Vital nge mba numva nifuza ko ari nk'ibishoboka Bravan namugarura ari bishoboka namugarura kuko nagize agahinda gakomeye ku rupfu rwa Bravan ariko nyine urwayanga ruraza nyine numva kuko yanga yarapfuye nubwo narize niwe muntu yanga nuba nabantu nka batatu bamaze kundiza nuba mama yarapfuye ndarira sinarize cyane kuna nkiri muto cyane narize tuvuye kumushye mbonye bamushize ibitaka narinzi kare imikino ariko yanga nago narize amarira y'ibyishimo nk'umukristo nyine abantu banyumve neza yanga yavuze ubutumwa kandi n'umuntu wese uzi neza inzira y'agakiza yanga yakagombye kumwigisha yanga hari amagambo yavuze kera ariko amaje gukizwa yaravuze ngo nari nzi yuko kwicarana icupu kisengere ari bwo bugabo ariko naje gusanga kwizera Kristo ari bwo urumuga urumva yaramaje gusobanukirwa neza inzira ari kwerekezamo yaramaje kumenya n'igihugu ari majya micyari cyo yaramaje gusobanukirwa nuko hano mwisi atari hiwabo iwabo ari mwijuru urupfu rwa yanga ruri kubwiriza na n'uyu munsi ruracyabyara abakristo ubwo umuntu yambaza utese urwa Bravan rwo ntiruri kubyara abakristo nanyirenge kubikubaza urwa Bravan rero ahubwo ruracyadutera amarira cyane kuko na n'uyu munsi ntituriyumvisha ko yapfuye gye nakubeshye ntago ndiyumvisha ko yapfuye mukanye tugiye kujya mu rugendo rwo kumwibuka nibinshobokera nanjye ntimunsigereka nibinkundira nanjye ntago muri bunsige kuko n'umuntu situzi ko urwanda ruri bwongere rugira umuhanzi sinzi ukuntu kuko uriya mwana Bravan yararirimbaga ntahure n'abantu baririmbye ngo amakoma ntahure n'abantu baririmbye ngo nimbaraka inyuma ntahuriye nabo yararirimbye turumva kubyumva neza niyo mpamvu tubuze umuntu niyo mpamvu bamora iki byaramurenze arandika aravuga ngo ugiye uzindutse abantu rero nituvuga bajye babyemera uyu munsi wa none byakadusigiye isomo byo kwitekerezaho natwe urumva tukamenya ko yama miliyoni tubitse ntacyo yadusayidira ku ifirimbi ya nyuma tukamenya ko za nyubako twubatse ntacyo zadusayidira ku ifirimbi ya nyuma ndetse bikana twereka ko kuba abantu badukunze banadukurikiranye nta n'uwaza ngo abwire icyafashe iyo fizibure ngo kuka kagende ngo buretse ahubwo umuntu wese akitekerezaho yarangiza aba bagabo barakoze abantu bere kurebera abantu mu mashusho Vital uzi ikintu Yesu yavuze gikomeye abantu badatekereza Yesu yaravuze ngo mu ijuru ngo tuzabona ibyo tutigeze kubona ngo turene ibyo amaso yacu atigeze abona ari umuntu ushobora kubona Bravan yari afite nk'inweri agahita avuga ngo uyu nguyu ntajura abonye niyihorere icyo nzi cyo tuzamusangayo icyo bita ijuru ni ibikorwa Vital icyo bita ijuru ni ibikorwa abantu bagiye bagaruka ku ndirimbo ya nyuma yasize akoze aravuga ngo aya mahoro mubona afite ni Yesu ati impamvu mpora n'ibyishimo ni Yesu nyine Yesu
Nuva rero yangubwe abagabo babiri bari abagabo bakomeye ahubwo nababajwe na Bruce Melody yanga kubapfuka kubunamira ariko ngiye cyubahiro mugombwa ndakibahaye mu izina rya Yesu. Bruce Melody yanze kubunamira kubera ahubwo yaranditse kuri Facebook ngire ngo nonahure nako kantu aravuga ngo bibuke ko kuri zingahe ngo ari show nimba ari mu Burundi nimba ari yitangaza ibitaramo ebana ntago nge nabyakiriye neza nta donc wababajwe nuko atigeze abaha icyubahiro ntago cyari giye cyo gukora ibitaramo cyangwa kubitangaza ariko na nanone nta wibuke ijambo muri Bibiliya rivuga ngo mureke oya Vitari iryo ja uyu munsi bibiri ibintu ni Bibiliya nini cyane nini cyane ari niri nirivuga ngo mwishimane nabishimye mu babare n'abababaye kabimenye rero niryo nange guhita nkubwira rero ntago byari bikwiri niyo waba ufite igiterane kingana gute niyo waba wateguye ronci meze ite undi bavuga ko inkoni kubise mukewe irenze urugo uwo buravani utashye uwo yangu utashye na abantu uzi neza ko nawe bakoze sinzi kubara kushira ikigero ku bahanzi bo muri sekira nubwo mbakurikirana ariko ntekereza ko Bruce Melody na batakwi atahagarara hamwe ngo avuge ko buravani adashoboye tarashoboye rero buri muntu wese mu cyubahiro agombwa bagomba kugifata agomba kugihabwa kugihabwa akagiha kuri wowe ubona Bruce Melody ari ikintu gishobora kuba cyaratumye atunamira yihangana Buravani nkuko bivuga ni ishyari aragirira ishyari abantu bapfuye nabyo byakunda gute singe nyine urumva ni ikintu umuntu yakibaza ukuntu wenda yagirira ishyari abantu bapfuye batabarutse reka abantu bose bapfuye siko bose barira n'uvuga uti Imana ishimwe ndagikize na Bruce Melody cyane ko Bruce Melody ateye imbere aterega ako Vitari buriya buriya iyo bavuga gutera imbere nabo ntago bateye inyuma kandi nkuko buriya bajya bavuga ngo nta wangi ijana murindi hari umukire wari wabona wahaza amafaranga hari uwo wari wahura nawe akubwira uti njyewe nayahaza wese ndamubona nuko rero nuvuga ngo rero uyu munsi wa none njewe mbo nta nicyo mfa na Bruce Melody cyane ko buriya ndanamukunda ariko kariya yakoze nago katunejeje nk'abakunzi biwe ariko bya byose azagakosora kandi nicyo gitaramo ngire ngo nimba kiri kuri zingahe nabwo ndatekereza kandi mu mutambagira ashobora kuza niki kintu wenda cyakubabaje cyane ukimara kumva wenda atangaje iryo jambo agatangaza igitaramo aho gutangaza urupfu rw'abavandimwe be muri showbiz nge nase ngaruka ku ijambo Maji yavuze ko Bruce Melody yikunda nicyo nahise ngaruka aho mbona kuko ari byo mbona ko ari byo yikunda nuko nyine nicyo nahise mbona kandi ijambo ravuga ngo kunda mugenzi we nkuko ugize ute wikunda kubikunda ariko ubwo nyine aho tuba turi muri showbiz wabara nk'umuntu ariko ntago byatuma nyine turakara bindi bindi ahubwo ariko ndakeka ari bwisubiro kandi mujya mu mutambagiro muri bumubone ko hari bwo hari abantu bakomeye benshi na wagomba kuza ubya byo byose vitabura ari akantu ushaka gukora uzi ko katari bugira ingaruka nkuko bamuriki yandikiye nkabona ibinyamakuru byose byanditse ariko hari ahantu buhagaze haba hatakwemerera nyine uje ari byuvuga cyane bitewe nkuko abantu baba bakuzi aho ugeze urwego rwawe agaciro kawe nuko abantu tuba tugufata nk'ubu ngubu Vitari ushobora kujya hano haruguru ugasanga umuntu ari kwihagarika ku muhanda hari ikibazo uba wumva ufite ariko bari Vitari kuhihagarika nuwagira amahirwe ahita afata kamera kagu dusanze umunyamakuru w'impemburo yihagarika ku muhanda yego ugahita wibaza uti rwose ko barunaka babyatse bahihagarika
ntihagira ikibazo kibaho ariko kuki ngiye bigize gute biterwa rero nyine ijambo uvuze igihe urivugiye naho urivugiye rero ibyo bintu nibyo bitanshimishije na gatoya ariko ndakeka nawe n'umuntu w'umugabo nyine nawe n'umuntu w'umugabo cyane ko nta kindi kintu kibi ngenze kuri Bruce Melody uretse koko kwikunda nyine numvishe bagenze be bamuvugaho aha sinzi wenda niba ari abantu baba place page ya Facebook ariko araho a posting avuga ngo go rest in peace our legion hari ifoto ya Bravan ndetse na Yanga so ariko kuri wowe ubona wenda abastari bakwiye gukora iki kugira ngo ubone ko bahaye icyubahiro bagenzi baba bitabye imana uyu munsi wa none abastari nje kuvuga ngo bagahurije umugozi umwe ariko ubona ko kamfate nk'uryo Jay Polly yarapfuye ubo ntagiyeyo abatafugenge gusa ubona nyine hagiyeyo ubirebera kuri ziriya ndirimbo baba bari gukora byakagombye kurenga ruriya rwego rero kuko bira ni ibintu bisigara mu mitima y'abantu rero bakagombye guhuriza umugozi umwe nta hip hop nta R&B nta reggae naki bese bahurize hamwe nicyo nge mbona cyakagombye kubaho bagahuriza hamwe nta gospel nta sekira kuba twabuze Bravan nge ndu ubu akanyana n'ubureverana nanci zarankaza nk'umuhanzi urumva kuba twabuze Bravan nicyo gikomeye aba muri gospel y'abantu muri sekira nicyo gikomeye urumva kuko buri none se umusekira aravuga ngo ntaje yumva Bravan umu gospel sari buvuga ngo ntaje yumva Bravan ni ikintu gikomeye rero tuba tubuze umuntu ahubwo namagariraga aba gospel nzanezerwa mbona hari abantu bavuye hanze baba gospel bariyo bari kuza nzanezezwa no kubona hari abantu duhuriyemo bakina makinamico ko nanjye kuri harupfu nzaba mpare tugiye gushyingura twakagombye kubona nyine abahanzi twunze umugozi umwe kandi ikindi cya kabiri abantu twongera twibuka ko hano mu isi atari hiwacu tugatangira tukezwa neza twegera Imana kurusha ibindi byose kuko abagabo barabuvuza ubutumwa umwe atabizi neza ko urupfu ruhari abahimbyi yo gushima Imana undi atabizi neza ko urupfu ruhari aravuga uti nari nzi yuko umunezero ari ukwicara ari ukagereka akaguru ku kandi ariko naje gusanga umunezero ntago ari icyo ngicyo ni ukuba wubaha Kristo ni ukuba Kristo ari muri wowe urumva ibyo rero byakagombye kutwigisha bikatubera isomo mu kugenda tukigengesera mu byo tuvuga twigengesera aho dukorera hose tukigengesera tukamenya ko igitondo kimwe waba uriho ijoro ukaba utakiriho nuko nguko Vitari njye mbibona kandi baruhukire mu mahoro ni iki kintu wibukira kuri Yanga bitakino njyewe kera ndi umwana mutoya nakundaga filime abantu banzi ubundi mu buzima busanzwe Vitari nkunda umupira nkakunda na sinema uretse ubu sinema zagiye zinjiramo bitewe n'inshingano ariko nicyo kintu cya nakundaga abantu barabizi ko nakundaga Rayon Sports hafi no kwisiga amarange nkunda na filime rero Yanga yatangiye filime kera abantu dukunda icyo bita gasobanuye da n'abantu bajyaga mu gasobanuye ubwo kunywa itaba kababivuyemo kuko yishyuye agasobanuye akabacitse gutyo umugozi wo kunywa itaba akaba atakiri inweye rero hari ibintu byinshi Yanga yagiye akora ndamwibukiraho ku mafilime by'umwihariko nkibuka ku buhamya yatanze avuga ko akijijwe avuga ukuntu yahuye n'Imana ibyo byose mbimwibukiraho mwibukiraho cyane kandi nkabona hari inzira yabanjemo twabonaga imeze nk'aho ari mbi twebwe ariko twayibaraga kandi nanone ari umusanzu binamutunze hakabaho n'indi nzira yaje avuga uti mbonye Imana ikiza mbonye Imana itabara mbonye Imana ishoboye mbonye Imana ihindura umuntu umugabo kandi ura Vitari iyo mbonye umuntu wiza ari mu bintu by'Imana nta kindi ndenza abari gukora ibyaza abari gukora ibyaza rero
aba bagabo imana ibahiruko ridashira ntibazana tuva mu mitima no mu mutwe hakagombye kubaho uko igihe cyazajya kibaho wenda tugakora nk'ibitaramo kuko ikintu gihari njya mbona nk'abakinnyi bagiye bakinira ikipe z'igihugu bagiye bagira gute bapfa bikarangirira rusororo kuryo umunsi wanasanga n'abana bo babayeho nabi nyamaza ari giye twa leta uvuga ngo batsinde batsinde we batsinde batsinde rero hakagombye kubaho ikintu gikomeye kuburyo nkabo bagabo ukuntu baba batashye barakoze hakajya babo nk'ibitaramo ngaruka mwaka kandi ibintu biba bidahenze ibintu biba bidahenze ingaruka mwaka bakareba abana bakagira gute uyu munsi wa none tukareka nibyo turababaye ariko noneho turebe ngo se musize abana babo batusize umuryango bayehute cyuzi icyo kintu nyine cyaza kibangaruka mwaka kigaya gihuramo nyine abastari benshi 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 kuko icyo nakwibutsa abantu gupfa ntibihagaze urumva ntagupfusha nibihagaze ariko no kubaho nibihagaze ni nuko ubuzima bw'isi buteye buri munsi buri munsi hakabaho ibitaramo cyo kujya twibuka kuko yanga arapfuye Bravana arapfuye ejo nzapfa ejo ndazapfa Nyagisa arafunzwe winyibutsa uriya mutipe Nyagisa njye nanafungurwa njyewe ariko n'umuntu agukubita urushya ariko rwa kigabo nzajya namukuti we ntuzongere Bure vitari muri ibi bintu ukuzamuka ari abantu baba gutera imibare ubuzabibona ukunguko cano yawe ugende izamuka ari ibintu biba biri kuyihiga biyihiga nuko yavuzweho n'ima biba biyihiga biyihiga kuko mu Rwanda niho sigaranye cano iri gufasha abakene ariko hari nabandi da webyo byihorere cano yawe niyo ndi kubona nkabona ugiye ugaburiye umuntu niyo ndi kubona kandi byo gushima tujye tunabishima bimpembura Imana ibaho umugisha urumva rero hari ibintu biba bishaka kuyinika utanamenya ko ari umuntu uba waratangiye abizi neza kutazagerana na subscribe igihumbi ariko akabona noneho birimo birazamuka birazamuka bikazamuka rero ntago uba worohewe rero Nyagiso nakubeshye bara Vitali ibintu aba yazize nabyo habarimo namashyari yabariyo namashyari nge si nibaza ko Nyagiso ubwenye ko Nyagiso mu buzima busanzwe simuzi ariko ari umuntu namubajeho nyimara kumva iyo nkuru abuti Nyagiso ni intama y'Imana utibura no gukina komedi byatunguye abantu bitiye n'amasoni yakada ubundi ngo ntiyanavugaga ntaki ubwo kumbwira ngo yakusa umuntu icupa n'inkoni sha nyine ni byari buna police ariko ntago byumva urumva ni uko uyu munsi wazo kambwira ngo tubonye Vitara ngo inzoga yasinze kuko no mu bintu tinye inzoga zibamo n'aba makuru narayakuruye narayakuruye Vitara imwe mu bintu tinye urumva nico pari bamo biri mu bintu bita niyo shitani yafungura ikuzimu hose ngo aje ngo bije kukugusha ibyo ntiyabishobora Imana yonyine yo nyine nuva ngo rero ni nko kuvuga ngo Nyagiso nyine ngo yafashe icupa urumva ngo akubita umuntu aho hantu haba harimo ikintu cyakintu gishaka gutsikamira urumva muri ibi bintu hari abantu bashaka gutsikamira abandi ngo bona aho bahita bazamurira ibintu byabo bava mu bo mukorana mu kazi bava mu bantu ku ruhande bashaka gutangira amaproje yabo byava bakagutega ku kantu kugira ngo ugibwe hiki icyasha kandi nyine kuko kikugiyeho binagaragara ko ariwe wagikoze ubugomba kugira ute kucyakira ubundi ugasenga Imana ariko ubwo wagiye gufungurwa ejo Nyagasa agiye gufungurwa yego
Mbyizere. Mbyizere. Wasanga bigiye kuba nkandimba. Oya ntago bizaba nkandimba ati Vitali. Ninkubwira ibintu ibyo byumva. Nyagiso agiye gufungura. Eh kandi ntukambaze ute se n'Imana yabikubwiye cyangwa niki fata ko Nyagiso agiye gufungura. Nangiye kukubaza. Narakubwiye nti uyu muntu turi wa muri sala nakubwiye uyu muntu. Ntaga zafungura. Abantu badukurikiranye ku membo rero na Nyagiso ntago yafungwa kuko kiriya kintu ni umuntu uba wakuvituzika n'abantu bakwirata aho gutya mu muhanda akakwirata akakutuka byari nk'umuntu werutse kunduka pe akuzije iki ntacyo ndikwigendera arakubona gutya aranyije arambona ranukandisha amabere ya mama ngaho rero ndigendera ndikomereza akuzi se cyangwa kwakundi wenda kada kumwe umuntu abashaka umwiyenzo kuko abaziko nusimbuka gatoye hari andi makuru ari busakare mu gihugu kugira ngo izina rye ryangirike gusa abantu nkabo rero babaho nimba bari babonye rero bakitambikanya gisobaka mushotara bakamushotara nese Zinedine Zidane yakubise umutwe materaza ruko Zinedine Zidane arwana sibwo bwa mbere byari bimubaye mu kibuga akuko ntipe ngo yamunyeraga akamutuka ikintu yamunyeraga akamutuka ikintu amukoraga mu bwongo n'umukino wa mushyuhanye atagenda rekabara agenda kwita umutwe ntihawe ruje se nuko rero none se icyo gihe u Faransa ari igikombe bwajyanye se hari abantu bari muri game zabo nyine bagahuza game zabo byahura n'itegeko uwo bahurije game nyine bika agatsinda ariko ariko babipanze neza bakabitegura urafite ibintu byinshi birategurwa Nyagiso arategura buriya Nyagiso nava ejo bundi azatangaza ikintu rwose bigire okay reka tubitegereze nazafungurwa ejo bundi ntimo tagenda tusatira umusozo wambwiye ngo wanejejwe n'urupfu rwa Yanga yes ati ngo kugeza amagenga y'urupfu rwa Brava ntabwo urarwakira ntago ndarwakira nge ndumva bajya no kuba bari ngwarazutse none se wenda hari ubuhamya cyangwa se hari amakuru ufite y'abantu bashobora kuba barakijwe ku bwa Yanga reka nkubwire Vitali ni ibintu byigaragariza ari group imwe ndimo umuntu umwe nka batanu baravuze ngo uru rupfu rwa Yanga rumpaye isomo ku buryo kuva icyo gihe Yanga yapfa nibarongera gusoma ku nzoga ntibarongera gusoma ku nzoga runo status zabo bahozaho rya jambo Yanga yagiye avuga ibyo ni amakuru njyewe nzi by'abantu tubana ku rubuga bivuze ngo muri make Yanga yapfuye nk'intwari nuva rero Yanga yapfuye nk'intwari kandi urupfu rwe nyine ruvuze ubutumwa rusigiye hari ishusho rudusigiye hari ukuntu rutumye twongera kwininira turisuzuma hari ukuntu rutumye twongera nyine gutinda tukavuga burya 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 noneho Brava niwe urupfu rwe ruzatanga icyigisho neza ku munsi wo kujya kumushyingura noneho nibwo umuntu azajya nireba ahita anavuga uti hari uburyo cyo umuntu azajya yireba ahita anavuga uti burya yewe akubundi nkunje ndi iki hari umuntu azajya bari kwitekerezaho neza noneho rero bavuze ubutumwa mu gihe cyabo nubwo babuvuze mu gihe gikomeye cyane kurabona mu Mohamed yamaje kugenda Bravani ngo azacaho amasaha ngahe mwa aka kantu nzakabaza Imana ningira amahirwe yo kwinjira mu ijuru zayibaza utari guhita uhamagara bari ya bastari cyarimwe umvaga turi busigare gute ninjira amahirwe yo kubona ndikandagiye kuko ijuru ryo ni ry'intwara ne Vitali nkubwire ijuru reka abantu barivuga bidoge nyine barivuge nk'abari kandagiyemo nk'abarigezemo ariko ijuru bene ryo ubu babona bene ryo ni umusanzu w'abasigiye igihugu Gabriel avanga kuvugwa neza birutangwa amavuta yose y'igiciro wata. Yego. Reka nkwake nimero za telefone. Nimero yanjye ya telefone ariko twihanganishije umuryango mugari w'abanyarwanda. Yaba
muri showbiz zitandukanye ko abagabo barakoze yaba mu bahanzi yaba mu banyarwanda muri rusange aba bagabo barakoze nabo kubahwa agaciro mugombwa Bravane na Yanga ndakabahaye ngiyewe ndabunamishye ndakabahaye muruhukire mu mahoro mudutegurira heza natwe nejo bundi numero yanjye ya telefone ni 0872 72 137 37. Imana ikomeze kubahira ubukore dashira vita singa usengera we ndamenya ngo yasigaye ndetse n'inshuti n'abavandimwe ndetse n'abandi bantu bose kugira ngo Imana ikomeze barinde kandi ibahiherezo ryiza ntabwo twavuga ngo ibarinde ntibapfe ahubwo bapfe bapfiriye mu mwami dupfe dupfiriye mu mwami vita Imana iduherega gupfa nk'uko abakiranutsi bapfa ntagaruko ababagabo ngo baraba star wenda ngo baravuzwe ubyumve neza kuko hari nabandi ba star bagiye bapfa ariko ntibavugwa nk'aba bagabo ntibanasiga n'isomo nk'irya abagabo basize akaba bagabo badusigiye ikintu bita isomo kadusenge mana turagushimye mu izina rya Yesu tugushimye kuri Imana igira neza tugushimye ku bw'ubuntu bwawe n'imbabazi mana tukoretse imitima y'iyi miryango twese abanyarwanda tubabaye turakungize kugira ngo utange ihumure ku kuri Imana ishoboye byose tukoretse rero izi gahunda zose zizabaho gushyingura byose tabara uzajye uzigaragaramo nk'uwiteka Imana urakoze urakarama rero rengera buri muntu wese ukomeze kuduha imitima yo kwihangana tubisenze twizeye izina rya Yesu Kristo Amen.